akamaro kubutumwa bw'ubugorozi nivugurura bwaje bukenewe rwose bube muri mitima yari yarabye bugakiza imibiri yamunzwe n'indwara. Akamaro kubutumwa bw'ubugorozi nivugurura bwaje bukenewe rwose nivugurura iyo rigeze mu mutima biga ibyaha byari byibasiye umuntu ubwo imibereho igahinduka mishya hashingwa umushinga wo kunezeza abandi. Uyu ni umwanya tugiye gukurikirana icyigisho, ngaho mube hafi dufatanye gusenga maze twige. Turagushimye Data wa twese uri mu ijuru ryera, wabanye natwe mucunguzi, uraturinda imbabazi zawe n'ubuntu bwawe n'urukundo rwawe twabibonye mu nzira nyinshi, izina ryawe ryera rihimbazwe. Rero dukomeje kuba imbere yawe, abana bawe batataniye hirya no hino bakurikiranye ijambo ryawe muri uyu mwanya, ubaha imigisha yawe itagabanije, tuvomerere ku masoko y'ubugingo kugira ngo twese tukubone mu mibereho yacu, tubigusabye mu izina rya Yesu. Amen. Bari bamaze kubabwira ko mugiye kuba muri kumwe na Sebitege Mishayeli, nibyo, ubu turahageze kugira ngo dufatanirize hamwe kuganirira hamwe ijambo ry'Imana tugiye kwigana muri uyu mwanya. Icyigisho tugiye kwigana muri kino gitondo ni ijambo ritubwira ngo kubyarwa ubwa kabiri. Ntabwo duca hirya no hino, ntabwo dutinda. Ni ijambo rikomeye kuryumva, kubera ko kumva ngo ni ukubyarwa ubwa kabiri, ntabwo bishoboka kubyara ikintu kiriho cyabayeho gikora ngo kibanje kubyarwa ubwa kabiri. Ntabwo washobora guhindura igiti urugemwe, ntiwashobora guhindura inka umutavu. Guhindura umuntu agasubira akaba umuntu w'uruhinja, akabyarwa, agategurwa, akongera akabyiruka, agakenerwa imirimo y'abantu bakuru, kandi yarigeze kuba umuntu agakora n'imirimo igakomera, ni ibintu bikomeye cyane bigoye kubyumva. Iyi ni imvugo ya Bibiliya. Iyi ni imvugo ya Bibiliya ishatse kwerekana uburyo umuntu aho avuka ni hehe. Ni hehe umuntu avuka. So wafata igihimbira cyose umuntu ukongera ukamupfunyapfunya agahinduka ubusabusa, maze agahinduka agasubira mu nda ya nyina. Hari aho umuntu agomba kuvuka, noneho akaba ariho hahinduka ingingo zindi zo zigakomeza. Rero reka mbere yuko tureba uko kubyarwa ubwa kabiri, ubwo bwa kabiri tubanze turebe buriya hari abantu mu buzima bajya bakenera hari ukuntu abantu bahuza ibintu bibiri bikabyara ikindi kintu bitewe n'inyungu bashaka, bitewe n'inyungu bashaka. Urugero, hari amoko y'ibiti bashobora guhuza, hari amoko babangurirana ubwoko kino na kino bakagihuza n'iki bikagira icyo bibyara. Ariko mu byerekeranye n'iby'Imana, kuko ari byo turi buganireho, ntibishoboka ngo kamere uyibanguriranye n'umwuka ngo bigire icyo bibyara, ahubwo kamere igomba gupfa. Ariko wa muntu ntapfe, hagapfa kamere. Iyo dusomye mu ijambo ry'Imana ni hehe hagomba guhinduka, ni hehe hasaba kubyarwa, kandi habogamye kubiki? Iyo dusomye mu gitabo cya Mariko igice cya 7 umurongo 21, igice cya 7 umurongo wa 21, ndagira ngo nsome aya magambo akurikira. Haranditse ngo ariko ndahera ku murongo wa 20, aravuga ati, ibiva mu muntu nibyo bimuhumanya, kuko mu mitima y'abantu havamo imigambi mibi: guheta, gusambana, kwiba, kwifuza kubi, kugira nabi, uburiganya, iby'isoni nke, ijisho ribi, ibitutsi, ubwibone, ubupfu. Ibyo bibi byose biva mu muntu nibyo bimuhumanya.
uyu muntu wa kera cyangwa se uko umuntu avuka iyo dusomye mu itangiriro igice cya 8:21 haratubwira ngo gutekereza ku muntu ni kubi uhereye mu bwana ndetse Dawidi we ari gusobanura muri Zaburi aravuga ngo mu byaha nimwe mama yambyariye birikumvikana ndetse Dawidi arongera aravuga muri Zaburi ngo ntibiri mu muntu ugenda kwitunganiriza intambwe ze bivuze ngo izo ntambwe zirabogamye muri ndetse Bibiliya ikomeza ifite nandi masomo menshi cyane ivuga ngo bakora mikibi umwete bise no kuvuga ngo mu mwete umuntu agira mu ishyaka agira uko avuka uko abaho ntabwo ikibi ari igishyitsi mu buzima bw'umuntu ahubwo niyo miterere ye noneho ndetse Paulo asobanura mu Efeso uko umuntu avuka bwa mbere uko se na nyina bamubyara avuka akozwa ate avuka akozwa ate dore uko abameze uko babivuze mu gitabo cy'Abefeso igice cya kabiri ndasoma mpereye ku murongo wa mbere namwe yarabazuye n'ubwo bari bapfuye muzizi bicumuro n'ibyaha byanyu ariko ndita ku murongo wa kabiri ibyo mwagenderaga mo kera mukurikiza imigenzo y'iyi si mugakurikiza umwami utegeka ikirere niwe mwuka ukorera mu batumvira murongo wa gatatu kandi natwe twese twahoze muri bo dukurikiza ibyo kamere yacu yifuza tugakora ibyo kamere n'imitima yacu byishakira kandi ku bwa kavukire yacu twarabo kugirirwa umujinya nk'abandi bose uko niko twavutse ku bwa kavukire nta muntu uri hano n'umwe wakubeshya ngo akubwire ngo ngewe mvuka heza ngo ngewe navutse mu muryango mwiza navutse mu rugo rwiza navutse mu bwoko bwiza ku buryo iwacu turi beza ntabwo tugira nta busembwa ntacyo gukosorwa turuzuye Bibiliya iraduhuje iravuze ngo ku bwa kavukire twese twarabo kugirirwa umujinya kabandi bose twarabo kurakaza Imana twarabo gutuma Imana ibabara nuko nguko twavutse ni nako tumeze ndetse Bibiliya mu gitabo cy'Abaroma haranditse ngo iyo turi iwacu mu mubiri tuba turi kure y'umwami Imana iyo kure iyo iwacu mu mubiri ni hehe ni mu bitutsi ni mu nzangano ni mu kurobanurana ku moko ni mu nzangano ni mu mahane ni mu matiku ni mu kurogana ni mu guteranya abavandimwe n'ibindi byose aho niho hitwa mu mubiri umva ijambo ry'Imana uko rikomeza rivuga ndetse rikomeza gusobanura aya magambo risobanura umuntu wa kera risobanura umuntu wa kamere abameze ate umuntu wa kamere ufite ya kamere y'ibyaha Paulo yigeze abwiriza ubutumwa mu Bakorinto baraza baremera bajya mu rusengero nangwa se bajya aho bateranira baraterana basenga Imana ariko Paulo arebye ibimenyetso bigaragaza ababyaho bwa kabiri kandi abemeye Imana Paulo asanga nta kigenda Abakorinto ari bahama asanga ari abantu bakongera guteranywa byashoboka bakongera bagasubizwa mu mazi ndetse icyo yakivuze no ku Bagalatiya aravuga ngo muri abantu basenga ariko mukemeye muntewe gusubira ku gise abo muntewe gusubira ku gise ariko ndabanza nsome icyo ngicyo cy'Abakorinto ba mbere ibice bitatu reka mwumve ukuntu Paulo yababonye ibimenyetso nawe ushobora kubona wenda ukabibona iwanyu cyangwa ukabibonaho cyangwa ukabibona mu rugo rwawe cyangwa mu gihugu cyawe cyangwa aho usengera aravuze ngo bene data sinabashije kuvugana namwe nkuvugana n'ab'umwuka aba bari abantu basenga ariko Paulo abitegereje ananirwa kuvugana na imvugo z'abantu b'Imana hari ikihe kibazo aravuga ngo ahubwo navuganye namwe nkuvugana n'abakamere ngaho da ati navuganye namwe kuvugana n'abakamere cyangwa abana b'impinja muri Kristo nabaramije amata sinabagaburiye ibyo kurya bikomeye kuko mwari mutarabibasha kandi nanone ndi murabibasha bari batarabibasha atariko kandi n'uyu munsi ntabwo mwari mwabibasha murongo wa gatatu kuko mukiri abakamere yego ati kubera ko mukiri abakamere n'abakamere bate arabisobanura ubwo muri mwe harimo ishyari hakaba harimo amahane mbese ntimubaye abakamere koko ntimugenza nk'abantu ubwo umuntu avuga ati ngeweho
nduwa Paulo ndakavuga ati njeho nduwa Apollo ntibigaragaza ko muri abakamere ubwo mukirebana mu mashusho y'ubwoko ubwo mukirebana mu mashusho ya karere ubwo mukirebana mu mashusho y'imigabane ubwo mukirebana mu mashusho y'ibihugu ati muri abakamere ubwo muri mwe bene Paulo kandi atarababyaye mukaba mwe bene Petero kandi atarababyaye mukaba mwe bene Apollo kandi atarababyaye mukaba mwe ndetse aravuze ngo ndetse hari aho banageze umwe akavuga ngo ni wa Kristo mu jambo ry'Imana barasobanuye ngo ababo bari babikuruta abandi bari babikuruta abandi kubera ko bashaka kwigira abantu b'Imana kandi ari abakamere koko dore imirimo ya kamere isobanutse neza cyane mu Bagalatiya igice cya gatanu umurongo wa 19 yarasobanuwe irazwi noneho ububyawe n'iri ya kamere aba umuntu ufite biriya bintu niwe bene wabo niwe inshuti zishima zikavuga ngo ni ukuri ngo ni umugabo uriya hari abantu bajya bashimwa mu mudugudu bagashimwa mu kagari bagashimwa mu gace batuyemo bagashimwa mu rusisiro rw'iwabo cyangwa mu gace barimo ariko ari amahane bafite gusa abo turiya ni umugabo rero nta umwenza ngo yijyane ati nta umugendana ati ni umugabo rwose atese ubwo kuba umugabo no kuba umunyamahane no kuba umwicanyi no gutinywa n'abantu bavuga yuko nta wakugira inshuti nta wagusuhuza nta ubwira neza ugushuhuzira munimira ugusabye ibyiza iyo bimwema ntiwiture neza n'abayigukoreye none se barangiza bakagushima Paulo asobanura imirimo ya kamere kugira ngo mumenye uyu muntu ukeneye kuvuka yaravuze ngo imirimo ya kamere iragaragara ni ugusambana ni ugukora ibiteye isoni ni ibyisoni ni ugusambana ni ugukora ibiteye isoni hari ugukora ibiteye isoni harimo gushira isoni ugakora ibintu bigaragaza ko ufite isoni nke tingewe rero sinjya ngira isoni uri wa kamere ugakora ibintu abandi byamwaza ibyisoni nke wabura aho ibintu by'isoni nke ukambara nabi ukararya nabi ukanywa nabi ugatukamirana ku gasozi ibyo bintu byo gukora ibibi kandi ukabikorera habona utanihishe hari naho muri Yeremiya bavuze ngo mbese hari isoni bagize bamaze gukora ibizira ngo reka da haba no guhunga mu maso niyo umunyabyaha akoze icyaha ariko akagira isoni n'ikimwaro nabyo ni byiza ariko isi yacu aho ihagaze uyu munsi abantu nta soni bafite ndetse abakiranutsi barihisha kuko ibiteye isoni bihabwa umwanya turi mu gihe ibintu bitagira aho byanditse niwe ugiyemo muri ese isi ya none mwayigereranya n'iki isi ya none mwayigereranya n'iki n'umuntu wa kamere wa none none se wowe niba umuntu kuri uyu munsi wa none igihugu cyangwa abantu bakwangwa bagacirwaho iteka bagasuzugurwa bagafatirwa ibihano ngo banze ko hashyingiranwa abahuje ibitsina bemeye muri bibiliya ntibemewe no mu bantu ntibemewe no mu muco ntibemewe no kubyara ntibabyara n'urukundo nta ruhari ariko abantu b'abakire abantu bize bakabyemeza uwanze bakamuhana uko guhangara gushyigikira igiteye isoni ku isi ni ukuba umuntu wa kamere ni abakamere aba bantu ni igiki cyabakiza si n'icyo gusa no gusenga ibishushanyo no koga no kwangana ntukajye wangana urugira ngo ubwo ngo byaciyemo kwangana ni ukuba umuntu wa kamere n'ama ego no kwangana no gutongana hari abantu bakunda gucana impaka bagatongana hari abanyeshyari hari abanyamujinya bahora bahekenya amenyo hari abanyamahane biyenze buri mwanya hari abakunda kwitandukanya buri kanya bakaba biremye ibice bada no kwiremye ibice n'ibindi ndetse mu ahandi ho Paulo yaranditse ngo bakirema n'ibice bambe ngo ntibakunda n'ababo rero ndumva hariya twasobanuraga gusa uko umuntu wa kera umuntu wa kamere ibimenyetso biba bimuranga reka nihute gatoya muvugeho gato maze tumwemukeho uyu muntu kuko turamuvuze bihagije ariko tutaranamuvuga binahagije iyo tutaba tubivuze bihagije
ariko aho wakomereza nawe ubireba ubigenzura wabuhabonye. Ni igice cya karindwi cy'Abaroma umurongo wa gatanu, ndahasoma iri jambo. Abaroma karindwi umurongo wa gatanu, abafite za Bibiliya tujyane maze mwumve ko ijambo ry'Imana ryavuze. Baranditse ngo ubwo twari tukiri abantu ba kamere, irari ry'ibibi ryari ryabyukijwe n'amategeko ryakoreraga mu ngingo zacu kugira ngo ryere imbuto z'urupfu. Iyo turi aba kamere, nta kindi kidukoreramo ni irari ry'ibibi. Ibyo birakubwiye ngo umuntu uhora wifuza ibibi akagira irari ryo kurarikira gukora ibibi, aka ayujuje ibisabwa bya kamere. Muri icyo gice ku murongo wa 18 haranditse ngo oya, hari aho reka mbasimbuke, ahubwo nsoma 8 igice cya 8 murongo wa 5 handitseho iri jambo ngo abakurikiza ibya kamere y'umubiri bita ku by'umubiri, naho abakurikiza iby'umwuka bakita ku by'umwuka. Umutima wa kamere utera urupfu, ariko umutima w'umwuka ukazana ubugingo n'amahoro. Noneho kugeza hepfo cyane, kuko umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana, ntiwumvira amategeko y'Imana ndetse ntushobora no kuyumva. Erega abaribyo bari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana. Ariko mwebwe ntimuri aba kamere, ahubwo muri aba umwuka, niba umwuka w'Imana aba muri mwe. Ariko umuntu wese utari mu mwuka wa Kristo ntaba ari we. Ibyo rero umwuka wa Kristo uragaragara, urasobanutse, byanditswe byera biraza kumutubwira. Umuntu wagezwemo na Kristo ntabwo bisabwa kuvuga ngo nsengera hanaha, ahubwo hari iby'isi yose ibona. Waba uri mu modoka, waba uri muri resitora urya, waba uri guhinga mu murima, waba uri mu kazi wakira abantu, cyangwa uri gusaba serivisi, uko ubusa kose kugaragarira isi yose uko yakabaye. Umva uko bavuze hano muri kino gitabo, Abagalatiya 5:17, kuko kamere irarikira iby'umwuka yanga. Kamere ni iki? Ni ukumenya ngo Imana ikunda gusenga, ndabyanze. Ikunda kuririmba, ndabyanze. Ikunda gusaba imbabazi, Imana ikunda gusaba imbabazi, ndabyanze. Ikunda kwihana, ndabyanze. Ikunda kwiyoroshya, ndabyanze. Ikunda kwakira bose, ndabyanze. Imana yanga abarobanura ku butoni, ndabikunze. Imana yanga irari ribi, ndabyemeye. Mbese ikamere cyayo ni ukumva icy'Imana ishyigikira ikakirwanya, nta bindi no kucyangira yuko Imana igikunda gusa. Imana ivuze ngo nimupfukame barahagarara, yavuga ngo nimuririmbe bakabyina, yavuga ngo nimwicare bagahagarara bagaceza umuziki, yavuga ngo nimukundane bakangana, yavuga ngo nimufurizanye ibyiza bakifurizanye ibibi, yavuga ngo nimuhoberane bagatera mu biso. Nguko icyo kamere ibereyeho, ni ukunyuranya n'Imana. Ku byago bwa kabiri twinjiye kuri iyo ngingo. None se uyu muntu ukozwa atya ni igiki ke cya mubyara? Mu kiganiro Yesu yagiranye na Nikodemu kiri muri Yohana igice cya 3 umurongo wa 1, ntabwo dukeneye za pankarte zo gushyira ku bantu, ku nsengero, ku mazu, na za baji zo kwambara zivuga amazina n'amadini dusengeramo. Ntabwo tubikeneye, ntabwo dukeneye ibintu twambara bivuga icyubahiro n'amazina y'Imana meza avuga ngo Yesu ni umukiza. Ahubwo Yesu aganira na Nikodemu, yaramubwiye ngo umuyaga uhuha ushaka, ukumva guhuha kwawo ariko ntawubona, ariko ibikorwa byawo bigenza bite? Biragaragara. Buriya iyo umuntu amaze kubyanga ubwa kabiri, ese icya mbere kimubyara ni ikihe? Ubwa mbere rwa Petero igice cya 1:23, ariko mu Baroma hari haratubwiye ngo amagambo ngo bazumva bate ntawe babwirije ngo dore kwizera kuzanwa. Reka ngaruke kuri uwo murongo gato cyane, ni igice cya 10 cy'Abaroma, mpavuge ijambo rigufi aravuze ngo dore kwizera guheshwa, umurongo wa 17, dore kwizera guheshwa no kumva, kumva kukazanwa n'ijambo ry'Imana. Kwizera guheshwa no kugenza ute? No kumva. Warangiza kumva, kumva kukaza ukagoheshwa n'ijambo ry'iki? Ry'Imana. Buriya rero iyo wanze kumva uba wanze gukira. Imbaraga yagukiza n'irembo Imana yanyuriramo ngo ukire riba rigoye kuribona. Niyo mpamvu mu gitabo cya Petero
igice cy'ambere mu 2023 ngo kuko mwabyawe ubwa kabiri yego kuko mwabyawe ubwa kabiri mutabyawe n'imbutibora mwabyawe mu yakamere twavugaga uko twabyawe na badata na bamama n'ibisekuru byacu bimwe twirata bimwe twumva ko ari ishema bimwe abantu banapfa kandi nta wahisemo se umubyara nta wahisemo ubwoko nta wahisemo akarere nta wahisemo ruha zavukana nta wahisemo imbesho ibyo nawe wabisanzeho ariko abantu barabipfa erega buriya abantu wabaha test akabaha ikizamini abantu benshi babona zero abantu benshi babona zero rwose urebye ibyo bapfa ibibatera kwangana ibibatera gusuzugurana ibibatera kudakundana ibibatera kwica abandi abantu benshi cyane bakwiriye guhabwa umugayo hari abantu benshi cyane bakwiriye kugawa bagahabwa umugayo burundu ukabaha zero bagahabwa umugayo ukabona n'umugayo udahagije bakwiriye guhabwa ikiri munsi y'umugayo ne uko handitse kuko mwabyawe ubwa kabiri mutabyawe n'imbuto ibora ahubwo mwabyawe n'imbuto itabora mubiheshejwe n'ijambo ry'Imana rizima rihoraho ijambo ry'Imana rijya ribyara reka nze mbereke ikintu gito abantu bose bavuka n'umwana wa profeseri yavuka arinjije abo twegeranye mu mbwire umwana wa muganga w'umudogiteri waminuje ku isi yabyara umwana utazi gusoma umuririmbyi kabuhariwe yabyara umwana utazi kuvuga utazi no gusobanura amagambo yego none ariko umuntu aravuka iyo njije ubutwi itagira icyizi ubwenge bw'umutavu n'ubwenge bw'umwana w'umuntu buvuka bose icyo babona akana ka gatamira igipfunsi umutavu ujya gushakira munsi y'amaguru ya nyina gushaka ibere ariko umuntu aratozwa akavukira rimwe mu nka inka ikamutanga gukura ikamutanga no kubyara ikavuduka ikagira ikigifu kinini ikanywa amazi menshi igakamwa menshi umuntu akirondereza agakura buhoro buhoro ariko yazagera hariya yahugurwa wahugura inka wahugura n'umuntu inka umuntu akazaba umuhanga agakora indege akayitwara agakora ubwato bukagenda hejuru y'inyanja nini bugatwara amatoni n'amatoni kandi muri iyo nyanja umuntu w'ibiro 50 agwa mu akarigita umuntu akabikora umuntu agatwara indege umuntu agahuza isi akayishyiriraho kominikasiyo bakaganira bakavugana bakarebana bakabwirana bya bindi bibiliya yavuze ngo mbese abantu baragenda bariga barakurikirana barabimenya inka ingana n'umuntu mu myaka ntabwo baba bafite ubwenge bungana ntabwo baba bashobora gukora ibikorwa inka izarinda ibi umusaza n'umukecuru n'imfura niko bavuga ntabwo inka y'umukecuru ibaho nta nka y'umukecuru nta nka y'umusaza ahubwo baravuga ngo ni imfura inka y'imfura inka ishaje inka y'imfura iba ifite ubwenge butanaruta ishashi yayo iba ifite ubwenge nta kigenda ariko umuntu arakura uretse icyaha cyadupfunyitse mu bakurambere n'abahanuzi aratubwira ngo umuntu yavaga mu biganza bya akivuka ubwenge bugakura bukazamuka yaba umusaza w'imyaka 200 abasore b'imyaka 100 bakamwigira ku birenge yagira 500 ari imyaka 300 bakamwigira ku birenge yagira 700 ari imyaka 500 bakaza kumwigiraho yagira 900 iteraniro ry'abantu ba 700 bafite imyaka 700 bakicara imbere yari we profeseri barusha ubona umuntu isi yaricaye muri ibi bihugu byacu turimo baricara bavuga ngo umumaro w'umuntu mu bwenge uragarukira kugira ngo tumushyire muri ofisi akore arangize azagarukira kuri 55 nikabya ibe 60 nikabya ibe 65 aho bikabije ibe 40 nta rindi bakabagarukirizaho imirimo basigara bashobora kugira ibyo bakora barengeje 70 niyo mike ku isi ariko baba bakeneye n'umusaruro baba bavuga bati umusaruro twari tugukeneye humbe muzehe genda washize genda uba wicaye nkari ariko umusaruro w'ikibi ntujya ushira nta muntu ujya uhabwa lisansi yo kuvugira ngo wowe mu rutonde rw'abanyabyaha
ngogana ku ruhande ngo vuyemo ahubwo kaba gasaza kirirwa kicaye hamwe gateranya bakazana n'abakwe gateranya abahungu gateranya abaturanyi abakageraho bakaba benshi katakigira n'akazi ko gukora kakirirwa gateranya abantu abantu bakirirwa bashwana ku kigo abantu bakirirwa bashwana mu mudugudu hari umuji warohamwe amagambo y'uburozi akabateranya bakamarana ukagira abasore badahuza ukagira bakazana badakundana ukagira abaturanyi bavindimwe badasaba namazi badashobora no kurahurana dukemeye ko abantu babyarwa imana ikemeye ko abantu babyarwa ubwa kabiri niba byagwa bazavuka he kuko batekereje nabi mu mutima aho ni imana ikemeye gutegeka kibendera ryayo noneho yahatere ku bwami bwayo umuntu agatekereza neza niba we n'imirimo yanyu myiza bahimbaze so wa hehe wo mu ijuru kubera iki kuko nubundi bahebonye imirimo yanyu myiza bakamarana noneho bazabona imirimo yanyu myiza bahimbaze imana imirimo yanyu mibi barayibonye barangana bindi biracika abantu baramarana none wakeneye ko abantu babona imirimo yacu myiza imitekerereze ijambo ry'Imana rihindura intekerezo rikaguha icyerekezo gishya niyo mpamvu mu rwa mbere rwa Yohana igice cya gatanu umurongo wa mbere handitsemo aya magambo akurikira handitse nk'iri ijambo ngo uwizera wese yuko Yesu Kristo ari we wabyawe n'Imana kandi ukunda wese yabyaye akunda n'uwabyawe nayo iki nicyo kitumenyesha ko dukunda abana b'Imana nuko dukunda Imana tugakurikiza amategeko yayo kuko gukunda Imana ari ukwitondera amategeko yayo kandi amategeko yayo ntarushya kuko uwabyawe n'Imana kuko icyabyawe n'Imana cyose kinesha iby'isi kandi uku niko kunesha kwanesheje iby'isi ni ukwizera kwacu Imana yacu ihimbazwe niyo mpamvu muri Yohana rimwe igice cya mbere umurongo wa 12 yavuze mu iri jambo ngira ngo nze kurisoma hanyuma nimukire ku yindi ngingo kandi ariyo turi bunasorezeho niyo turi buvugeho byinshi ariko niyo turi bunasorezeho hano bavuze ngo Yohana igice cya mbere umurongo wa 12 yaranditse ngo icyakora bamwemere bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana umva uwo murongo uko ukomeza uvuga abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo ahubwo babyawe n'Imana Imana ntijya ibyara abantu yongeye kubasubiza mu nda ngo batwite ahubwo ibabyarisha ijambo ryayo ijambo ryayo ribabyara bite iyo bemeye kuritega amatwi bakemera kuryumva imbaraga y'umwuka wera ikabashoboza yuko iryo jambo ry'Imana rishora imizi muri bo maze rikabakoreramo iri jambo ry'Imana ribahindukira umubye ribahindukira imbuto ibyara maze byarangiza abandi bawe bakibyawe n'amaraso n'umubiri ababyawe n'amaraso n'umubiri nibo byawe n'amaraso n'umubiri asa nase na nyina na ba nyirarume n'iyakomoka ni nayo moka abantu bajya bapfa muriya hari ibintu ujye ureba ukareba nkabona abantu ku isi bari kwicana bakamarana ibintu n'ibicika imiryango n'ibicika abantu baramarana abantu barapfa amoko abandi barapfa udusozi abandi barapfa kuba abahinzi no kuba aborozi abandi barapfa amabara abandi barapfa ibitandukanye buriya wazura umubyeyi wabo wa mbere agashyira adamu hariya nuko noneho agasa n'umwereka videwo yitegereza ku isi yose akabona abantu bari kwicana akajya abaza ati none se bariya bari gupfika ngo bari gupfa yuko batavukana abariya bo bari gupfa yuko imisozi bariya bo bari gupfa ibara warababyaye wowe wabura agahinda ubonye abantu bari gupfa ibyo ngibyo buriya adamu yarumiwe ngo igihe yariho ngo yagiye kubona abona abantu we yari azi Imana ngo agiye kubona abantu baconze igiti abona baragisenze abona abandi basenze amabuye abona abandi basenze inyamaswa adamu umutima uramwica no mu rupfu yahaboneye uburuhukiro ntabwo ari ukuvuga ngo nibyo ndavuga ngo guhiruhuko ridashira ahubwo no kudakomeza kubaho ngo urebe ibibi bisagamba kandi udashoboye kubibuza nacyo kirababaje niyo mpamvu madamati yigeze yandika mu bihamya imizigo ya kabiri ngo n'igituro cya mbere uburuhukiro bwiza kubera iki kwitegereza ibibi
witegereza ibyaha kandi udafite imbaraga zibibuza, utiyama abantu ngo bumve, utabakosora ngo bumve, ubaha inama ngo bazikurikize, wasanga mu isi harutwa no kuba muri gereza. Hari umudendezo utagira icyo umaze, hari abantu baraho uje usanga ngo natwe dukeneye umudendezo, bakaba bakeneye wo kwambara ubusa, dukeneye umudendezo bakaba bakeneye abagabo bashyingirwa abandi bagabo, dukeneye umudendezo bakaba bakeneye abagore bashyingirwa abandi bagore, dukeneye umudendezo bakaba bakeneye kwirirwa batukana hariya ngo birirwe batuka abandi bantu, dukeneye umudendezo bakaba bakeneye gutobora amazu ndagira bavuga ko, dukeneye umudendezo bakaba bakeneye kugira ngo bajye hariya batega abantu babakurite babateme babambure ibyabo, dukeneye umudendezo bakaba bakeneye gufata ku ngufu, dukeneye uwo mudendezo se nibwoko ki? Uwo mudendezo nibwoko ki? Ariko n'ubundi niyo wabarinda muri gereza ari babi batarakize, n'ubundi baranavamo bagakomeza bya bindi kuko imbaraga ibabuza ntibarimo. Umuntu rero akeneye kubyaga bwa kabiri kugira ngo ubushake bwe n'ibyiyumvire bye byongere bigire icyerekezo gishya. Uko niko Imana ibikeneye ko twongera kubyagwa ni nayo. None iyo tumaze kubyagwa, none se itubyaga bwa kabiri twavukira hahandi twari turi? Twabyaga ubwa kabiri uko twari tumeze mbere, twabyarwa twongeye kubaho ubwa kabiri, neza twakongera tukavukana ubwa kabiri ubwa bwoko twari dufite, neza twakongera tukavukana ya mico twari dufite, neza twakongera tukavuka turiba. Tugomba kuvuka turi ubundi bwoko dufite n'indi mico itandukanye na kwa kundi twahoze kera, ku buryo uwo muvukana n'uwo musanganwa nawe ubwo yitegereza imico yawe agasanga hari icyahindutse kandi kidasanzwe adashobora no kwigana. Reka tuganire noneho iyi mbaraga y'ubutumwa bwiza iyo igeze mu muntu imuhindura icyaremwe gishya. Iyi mbaraga y'ubutumwa bwiza iyo igeze mu muntu imaze kumubyara, iyi mbuto itabura imaze kumubyara, imuhindura igiki? Icyaremwe gishya. Ni gute rero imubyara? Ubwa kabiri rw'Abakorinto, ubwa kabiri rw'Abakorinto igice ni cya gatanu umurongo ni wa 16. Nicyo gituma uhereye none tutazagira dutekereza dukurikije amasekuruza. Aha, iyo abantu bageze muri Kristo Yesu ntabwo wongera kubatekereza ukurikije amasekuruza. Nubwo ariko twatekerezaga Kristo ariko none ntitukimutekereza dutyo, umuntu wese ari muri Kristo Yesu ntiyongera kurebererwa mu gisekuru cyo kubyagwa. Dore ahareberwa si uko batabaye umuntu n'umuntu nibyo, ariko ibyiratwa by'abisi n'abanyabyaha ntabwo biba bikiribye. Umuntu wese yari muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize, dore byose biba bihindutse bishya. Ibya kera ni bya bindi navuze kare, rya shyari, ya mahane, za nzangano, biba bigenje bite? Bishize. Ndetse Abagalatiya gatanu umurongo wa 16, Abagalatiya gatanu umurongo wa 16 ko akatubwirira ijambo rikurikira. Gatanu ndavuga nti muyobogwe n'umwuka kuko aribwo mutazakora ibyo kamere irarikira. Imana ihimbazwe. Ndavuga nti muyoborwe n'umwuka, nimuyoborwa n'umwuka kamere izabura ibyifuzo kuko izaba atariyo igifashe guverina, ntabwo ariyo izaba igifashe guverinoma muri wowe, ahubwo umwuka mwiza akaba ari uyobora imigendekere yawe n'ibyifuzo byawe. Hari byinshi bizahinduka, kamere yicwe no kubura icyo ikora. Ndagira ngo twumvikane, kamere ibeshejweho no gukora, kamere igomba kwicwa no kwimwa akazi. Urwango rutangana irari ritabonaho ryigadagadurira kurobanura amoko bitabonaho bikorera, umwuka naza akayobora kamere izaburaho ikorera. Nibura aho ikorera izapfa, ikintu cyose kitagira ibiryo kirapfa. Igaburo rya kamere n'ibyaha n'ibyifuzo bibi. Rero Abakorosayi rimwe umurongo wa 11, ndagira ngo mwumve neza icyaha cyatumye rimwe umurongo wa 11, ndagira ngo nsomeho iri jambo. Haranditse ngo muri we nimwe mwakebeye gukebwa kuruta uko intoke, ahubwo ni ugukebwa kuva kuri Kristo, niko kwiyambura umubiri w'ibyaha bya kamere. Iyo dukebwe, gukebwa Abisirayeli bakebwaga, umuntu yakebwaga icyo yambariye yarangiza kikaba kitazongera kugaruka by'iteka ryose. None ngo no gukebwa kutari uko intoke,
nuko Yesu akeba ka kanyama kari ka kamere bya byifuzo bibi n'ibindi umva ko handitse aravuze ngo mu 11 aranditse muri we nimwo mwakebewe gukebwa kutari uko intoke ahubwo ni ugukebwa kuva kuri Kristo niko kwiyambura umubiri w'ibyaha bya kamere maze bikagenda ikaburaho ikorera maze rwa kabiri rwa Petero igice cya kane igice cya mbere umurongo wa kane niho nsoma amagambo makeya maze tukajya ku yandi makeya nanone rwa kabiri rwa Petero igice cya mbere umurongo wa kane handitse mu iri jambo rikurikira ibyo nibyo byatumye aduha ibyo yasezeranije by'igiciro cyinshi bikomeye cyane kugira ngo bibatere gufatanya na kamere y'Imana mumaze guhunga no gukira kononekara kwaza ngo mwisi no kwifuza. Aya magambo ndagira ngo nyasubiremo ibyo nibyo byatumye aduha ibyo yasezeranije by'igiciro cyinshi bikomeye cyane kugira ngo bibatere gufatanya na kamere y'Imana ibyasezeranijwe bemegwa muri Kristo Yesu bizadutera gufatanya na kamere y'Imana nitumara guhunga no gukira nitumara guhunga kandi twarangiza tugakira kononekara kwaza ngo mwese no kwifuza. Bana b'Imana, dukeneye imbaraga y'Imana, dukeneye ubuntu bw'Imana kugira ngo twemere tuba nitubyagwa ubwa kabiri insika zagatanye imiryango zizashira. Dore nasomye amagambo nsoma amagambo akomeye mu bifuzwa ibintu byose ipaje yaho hano hari amagambo ari muri kino gitabo paje y'174 banditse aya magambo akurikira nango se 175 banditseho amagambo ariko make nshaka kuvugaho ngo Jésus avait commencé des attaques de s'attaquer des attaques de Jésus avait commencé des attaques au mur de séparation qui se dressait entre juifs et païens et de prêcher le salut du monde. Aravuze ngo Yesu yari yatangiye kwibasira insika zagatanya miryango zari hagati y'Abayuda n'abapagani. Yari atangiye kwigisha ubutumwa bw'agakiza ku isi kwake juif il frayer brema avec les samaritains sans tenir aucune compte de coutume pharisienne. Aravuze ngo nubwo yari umuyuda yari afite umudendezo wo kwinjira mu basamariya atitaye rwose ku mihango ya gifarisayo en dépit de préjugés nubwo baciranaga imanza cyangwa se banenana ils acceptaient l'hospitalité d'un peuple méprisé yemeraga gucumbikirwa n'ubwoko bw'insuzugurwa ridermesimertoi yaryamaga mu tuzu twabo munsi y'ibisenge by'amazu yabo manja rero table akarira ku meza yabo prenant des aliments préparés et servis par eux. Aravuze ngo akemera ibiryo byateguwe nabo kandi bakabimuha iransenye dale lereri ri ese montra pe de bonte et de courtoisie. Yesu ageze mu b'Abayuda banenaga yinjigishirije mu mayira y'iwabo kandi yagaragaye ko ari umugwaneza kuri bose kandi akaba umunyarugwiro ushyikirwa n'abantu. Ngiyo idini ya Yesu yaje gushyira ku isi. Iyi yari idini y'Imana kuko yari idini abafarisayo n'abasadukayo n'abaherode bananiwe kugeraho. Ni idini imiryango yose itari ishoboye ahubwo umuryango witwaga kuko mu banenaga abandi. Aha aravuze ngo Yesu we yaje gusenyeza insika zagatanya miryango urusika rutandukanye ubwoko n'ubundi urusika rutandukanye abakene n'abakene urusika rutandukanye abize n'abatarize urusika rutandukanye abasirimu n'abanyamisozi urusika rutandukanye abantu b'amabara. Yesu izo nsika zagatanya miryango yaje kuziretura mu rusengero rw'Abayuda. Hari ahantu bari barashinze igipankarte barandika ngo dar temple de Jerusalem un petit mur séparé le pavé extérieur des autres parties de l'édifice sacré. Mu rusengero rw'i Yerusalemu hari hari igikuta gitoya cyatandukanyaga igikari cyo hanze n'indi migabane ikorerwa mu mirimo yera semir porte des inscriptions en diverses langues avertissant que les juifs sœurs étaient autorisés à dépasser cette limite. Ubwo rukuta rwari rwanditseho amagambo asobanuye mu ndimi z'uburyo
z'ubwoko bwinshi ivuga ngo abayuda gusa nibo bemererwa kureba urubi ejantiki ipre zontuweze mafranchi la clôture aurait profané le temple et peut de sa vie cet acte abona bagiye gusenga umunyamahanga wagombaga gutambuka ubwo rukuta rw'iyama abanyamahanga kuhatambuka yavugaga ko yanduje urusengero kandi nta mpande yacibwaga uretse kwishyura amagara ye bakamwica bakareka gusenga abakaba baretse kubwiriza bakabanza bakamwica ngo yanduje urusengero izo nkuta zagatanya miryango izo nkuta zitandukanye nizo Yesu yaje gusenya aravuze ngo bavuze amagambo ari ku ipaje yaho ya 396 naho ndahasoma amagambo make ya cyane aravuze ngo Yesu ubwo yasuraga yakoraga igitangaza agasura hariya ifoinike ndetse agakora igitangaza muri ako gace yari afite umugambi wagutse cyane kuko hari mu bw'abanyamahanga afrije ntabwo Yesu yakoze icyo gitangaza agendeye gukiza no guhumuriza uwo mudamu wari ubabaye ndetse ndetse nta nubwo kwari ukugirira neza abigishwa bagombaga kugenda bamamaza ubutumwa bwiza ahubwo icyo Yesu yaragendereye aravuze ngo le même facteur qui tenait les hommes éloignés de Christ il y a 18 siècles sont encore à l'œuvre aujourd'hui aravuze ngo ibintu byigize abantu kureba Yesu hashize ibinyejana ubu twebwe turavuga ni 20 n'ibindi aha iri jambo ryandikwa hari hashize ibinyejana 18 ariko ubu ngubu twebwe hashize ibinyejana 20 n'ibindi aravuze ngo n'ubu ngubu ibyigize abantu kureba Yesu biracyariho l'esprit qui éleva une barrière entre juifs et gentils agit encore urubibi gushyiraho insika zagatanya miryango ruzamurwa hagati y'abayuda n'abanyamahanga hagati y'ubwoko n'ubundi hagati y'ishyanga n'irindi hagati y'ibara n'irindi hagati y'akarere n'akandi n'uyu munsi biracyari gukora abantu banze kwinjira mu ijambo ryitwa ubuvandimwe n'uyu munsi wa none abantu guseseramo ngo binjire mu ijambo ryitwa ubuki ubuvandimwe yasigaye bamubazaga ibibazo aravuga ngo mwese muri abavandimwe hari abavandimwe babi baba badakundana ariko abavandimwe Yesu yavugaga ni abavandimwe bahaye agaciro ijambo ry'ubuvandimwe bazi kurikoresha neza wumve aya magambo akomeza avuga atyo ati aravuze ngo l'orgueil aravuze ngo ubwibone gucirana imanza biragenda bigaterekaho insika hagati y'abantu n'abandi hagati y'amatsinda y'abantu Yesu yerekanywe nabi mu bantu benshi cyane n'abakomeza kubakira izo nsika zagatanya umuryango mu by'ukuri nihutira hepfo gato yaravuze ngo ijambo rikomeye cyane yaravuze ngo buriya hari abantu bajya bumva kudahuza n'abandi kutabana nabo kubanga kubatuka kubanena ngo si bene wabo bakumva ari ryo shema ariko mu by'ukuri aha haravuze ngo Dieu déteste le caste imana yanga yanga ivangura imana yanga ivangura asezie tous les âmes humaines ont la même valeur mu maso y'imana abantu bose bafite agaciro kangana kuvangura umuntu ukamwanga ukamusuzugura ukamuciraho iteka ushingiye ku cyari cyo ku karere n'agacabarizwamo iyo niyo dini imana yanze iteka yashatse kuzana itorero rye mu isi aho imiryango yose izakirizwamo niyo mpamvu atabahurije ku misara bibiri aravuga ngo n'imana kwa hejuru y'isi zirehereza abantu banganiki bose abanyabyaha bose aravuga ngo aho intumbiri ni ingongoro ziteranira abanyabyaha b'amoko yose dusangira inyamunwe ya Yesu akadukiza kimwe maze umunyarwanda yaciye umugani ngo winyereka inkongoro nyereka umwana yareze kwerekana idini nziza ifite abayoboke babi ntakigenda
ntacyo bimaze ntacyo bimaze ahubwo igikeneye ni ukwerekana abantu ubutumwa bwiza bwabyaye kandi bwakijije bukabahesha kuba abana b'Imana mu byukuri ndagira ngo twihuta mu gitabo kitwa abahanuzi n'abami page ya 285 285 ndasoma haya magambo akurikira baravuze ngo Dieu ne fait aucune distinction de classe imana ntizi ku mana yo ntizi uburyo ibyiciro by'abantu bitandukanye abantu ibyo za classe zanyu ngo twiri turi muri classe élevé classe humble et classe inconnu oya ayo ma classe mujya mwishirira aho twiciro mukagenda ngo turaba komeye turabo hagati turabo mu banaka turaboneye turuta abandi ibyo ngo imana yo ntibizi unayigeje yo yakwaza ngo mbicyo ni igiki umva uko yavuze de race ou de nationalité kuyigeraho ubwira iby'amabara ukayigeraho ubwira iby'ubwemo gihugu imana irakubaza ngo ibyo ni ibiki izo za klase mwiterekamo ibyo byiciro mwiterekamo uyo mabara mwiterekamo ukagira ngo ubwo ndi inzobe ndutuwirabura ubwo nirabura ndutawe imibiri yombi izo ayo mabara imana ntiyazi yo izi ko kuturema ikadutandukanya ari bwo bwiza bwacu bamwe bakaba inziga abandi bakaba amasine abandi bakaba amagaju nuko twahura tugasa neza nuko tugasa neza rwose twaseka bigacamo abafite inyinya bigacamo abegeranye bigacamo abafite imbaranganya bigacamo umuntu wese ni mwiza bishingiye ku mico nuwagira izuru rya kilometero ntacyo ryamara ntiyarigendaho wagira iry'umutunzi ntiryahinduka imigano ngo ryubakishe inzu byose icyo rimaze ni uguhumeka reka mwumve uko bavuze le créateur de tous les hommes le créateur de tous les hommes yo yaremye abantu bo ni umuremyi w'abantu bose tufe parti d'une même famille par la création et par la redemption twese turi umuryango umwe binyuriye mu kuremwa no mu gucungurwa imana ihimbazwe binyuriye mu kuremwa no mu gucungurwa turi umuryango umwe le christ est venu abolir tout mur de séparation yesu yazanywe no gusenya buri ubwoko bwose bw'urusika rw'agatanya miryango ubutumwa bwiza n'ubugeri wanyu mu gasozi k'iwanyu ibibatanya zabisenya nibugera mu gihugu ibitanya igihugu n'ikindi azabisenya ibituma hagati yanyu munanirwa kwishimurana no gukundana ubutumwa bwiza nicyo bugendereye gusenya mwumvira ijambo rikomeye cyane aravuze ngo ouvri un chaquet de parvis du temple yesu yuguruye ibikari by'urusengero ngo noneho twese twinjireyo en fait que les âmes trouvent et libre accès auprès de Dieu kugira ngo buri mutima wose ubone uburenganzira ku Mana son amour est si grand si profond si complet qu'il pénètre en tout lieu urukundo rw'Imana ni rugari urukundo rw'Imana rurimbitse urukundo rw'Imana ruracengera rukagera hose nta bidaha imvura nta bidaha ibiheza nta bidaha ibiryo nta Imana ira bose irabagaburira ikabaha ikabaha ibyo barya ikabaha ibyo banywa ikabaha ibyo bambara iyo Uwiteka avuga ngo bajye baza gusaba uburenganzira iwanyu wari guha bangahe mbega abantu bagize amahirwe iwabo hakaba ari wohera ibiryo cyane uburyo bishonyaguza ku bandi mbega abantu bagize amahirwe agasozi k'iwabo kariko gatoranywa kubamo amajyambere urugero basuzugura abandi ngo ni abaturage wowe ukabiga iki abandi bakitana amazina atabaho izo za classe mwishyiriyeho ye ubutumwa bwiza iyo buhageze burazisenya mwese mukaba abantu icyo akora ibyo ukora n'ibyo nkora tukabihuza bikatugirira umumaro twembi umubaji akagurisha ugurisha uwasatuye imbaho akazigurisha umukozi w'intebe ukeneye kwicara nawe akazigura ukeneye guhinga nawe akabikora imana yavangavanze ubuzi maze imirimo iragenda ivangavanga mu yindi ngo maze ubuzima buryohe nta modoka nziza irimo nyirayo gusa nta wakubaka ibitaro ngo ajye yirwa azenguruka asuzuma imiti wenyine byose birimo ibyiza reka twumve neza icyo ku byago bwa kabiri cyatumariye ni ukugira ngo twimuke muri ya si y'ibibi twimukire mu isi y'ubugira neza kandi heshe imana icyubahiro reka mwumve bana b'imana ila rage
a l'influence de Satan, tous ceux qui ont été trompés par ce mensonge. Abantu bose barimanganijwe na Satan arashaka kubavana muri yerukuruzi mu kitegerezo cye. La trompe de trône de Dieu kugira ngo abareshe abegereze hafi y'Imana. Le trône ahore pa l'arc-en-ciel de promesse. Iyo ntebe y'ubuntu izengurutswe n'umukororo mbya w'isezerano. En Christ, ni aprimej, ni juif, ni grec, ni scad, ni rible. Muri Yesu Kristo, nta muyuda, nta mugiriki, nta mbata, nta umudendezo. Twese twagize ubu amahirwe yo gukirizwa mu mwami Imana. Reka nihuta nsigaje amapaje make cyane maze tugasoza. Ndagira ngo mwumve neza maze twese tujyane bana b'Imana. Amagambo ijambo ry'Imana ritubwira igitabo cy'ubutumwa bwatoranijwe ugifite yakindiza hafi maze tugasoma haya magambo makeya maze tukareba ariko tutanakigezeho hano turagifite. Reka dusome ayo magambo maze bidufashe. Turabanza dusome amagambo ari hano maze twihute mu nama z'igitororo page ya 233. Le Christ n'a connu aucune distinction entre la nationalité, le rang et le credo. Yesu ntazi ntiwamubwira ibyerekeranye ko icyatumye munaniranwa ari ibihugu n'ubwoko bwanyu imyanya murimo cyangwa credo mwashinze. Ubibwiye Yesu aho mwashwana pe ntabwo mwajyana. Waba umwanditsi, waba umufarisayo, abanditsi n'abafarisayo impano zose baze baziyitiriraga maze indi miryango yose bakavuga ko ari baruvumu batereye aho batagira icyo bamaze. Mere sauver est venu abattre toutes les barrières qui séparent les hommes. Yesu yazanywe no kugira ngo buri kandi kose gatandukanya abantu n'abandi agasenye. Mutandukanywa n'uburebure, Yesu azabisenye. Mutandukanywa naho mutuye, Yesu azabisenye. Mutandukanywa n'ururimi muvuga, Yesu azabisenye. Mu by'ukuri ibyo dutandukaniyeho nibyo byari ubutunzi bwacu. Ndavuga si ubugome cyangwa ibindi, ahubwo ibyo dutandukaniye kubukora bino, undagakora biriya, undagasagurya, undakaba muremure, undakaba mugufi, undagashobora kiriya, undagashobora kiriya, nibwo bwari ubutunzi budukungahaje. Ibirenze ibyo mu gitabo cyitwa icyo ngicyo n'ubundi yaravuze ngo par sa vie l'établit une religion sans caste. Yesu idini ye ni idini itavangura, Imana ihimbazwe. Idini ya Yesu l'établit une religion sans caste. Yesu yashyizeho idini itavangura. Grâce à laquelle juif et païen, libre et esclave sont unis devant Dieu par un lien fraternel. Aravuze ngo abayuda n'abanyamahanga, ab'umudendezo n'ab'imbata bahurizwa ku Mana mu rukundo rwa kivandimwe. Okexisme n'influence ses actes. N'abantu badafite ibikorwa bakora ngo reka nkore ibi ngibi kuko ari bene wacu, reka nkore ibi ngibi kubera ko bari yatuziranye, reka nkore ibi ngibi kubera ko oya. Ne faisait pas de différence entre voisin et étranger, ami et ennemi. Yesu ntazi kugirira neza abantu yitaye kuvuga ngo uyu ni mumwiteho turaturanye, uyu ni mumurebe cyane n'umunyamahanga, uyu ni inshuti yanjye iriya n'umwanzi mukundi. Oya, Yesu arengera umuntu akamutabara ashingiye ku cyo buri muntu wese akennye. Nguko ku idini ya Yesu ukora. Ni cyo Imana yatumye itorero ryayo n'abantu bayo mu isi, ni ukugira ngo babe ubwugamo bw'abarushye. Ijambo ry'Imana ryaravuze ngo uzaba nk'aho kwihisha. Son cœur était à travers toutes les âmes qui avaient soif des hommes vives. Umutima wa Yesu werekeye kuri buri mutima wose ukeneye amazi abeshaho. Le sauveur ne considérait aucun être humain comme négligeable. Ntabwo Yesu yari azi gufata umuntu ngo uriya we nakahebwe, niwo gusuzugura, niwo kumenaho amaminwa, niwo guciraho, niwo gukandagiraho. Oya, muri aya munsi abayuda baravuze ngo isabato irashira ryari ngo tugure abakene inkweto dukununure efa dutubye shekeli. Iyo ubwo buriganya bwo gushaka kuzamukira ku wundi ngo uboneshe rikuzamura, Yesu aramaniye aramana aravuze ngo mwese muri abavandimwe, buri wese natabagwa hakurikije icyo ari cyo, nta muntu wo kurenzwa amaso ubaho. Richer sha au contraire à faire connaître toute personne sa vertu guérissante. Yashakaga kumenyesha abantu bose imbaraga ikiza. Uko se Christ se trouve qu'est trouva aho yaba ariho hose, il donne une leçon appropriée au temps et aux circonstances. Yesu yari afite ibyigisho n'itorero rye niko rimeze, rizi guhona ibyigisho bijyanye n'igihe
ningorane ibyigisho bijyanye n'igiki n'igihe kandi bikajyana n'ingorane wibuke kwezi mese y'isabato ariko umuntu arapfuye muterere muheke muvure mutekere ibyo ni bijyanye na circumstances turi kujyanirana rero ijambo ry'Imana yavuze ngo epfo gatoya muri icyo gitabo arakomeza aravuga ngo nk'abana b'Imana turi umwe muri Yesu Kristo nk'uko Yesu yaratazi ivangura ntamenye uko ishyanga ributanwa n'irindi ntamenye igituma umuntu ateshwa agaciro ntamenye kuvuga ngo uyu we niwe mu cyiciro cy'abagufi ntamenye kuvuga ngo uyu we niwe mu bwoko bw'icyubahiro ntamenye kuvuga ngo uyu nahabwe ijambo amitabweho kurusha abandi ugasanga ufite ahubwo ni uri guhabwa ibyiza utagira icyo agira nawe badashaka nawe baze umuntu niyakuye ntagira n'icyarya n'icyawe ahubwo akaba ari wowe bavuga ngo niwe nimumuhereze ngo biriya byo twari tugiye kubimena ibyo bata bakabihubwiye gupfa ibyiza byo kubaho bakabiha ahubwo uri utanabikeneye isi baranabi isi bara imibare y'isi iracuramye reka nihute njye ku butumwa bwatorejwe umuzingo wa kabiri ni naho tuza gusoreza aravuze ngo buri muntu wese wakomotse mu muryango wa kimuntu wiyeguriye Yesu akaba yarumvishije ukuri no kukumvira ajya ahinduka umurya umwe mu bagize umuryango w'Imana yaba yarize yaba ari umunjiji yaba ari umukire yaba ari umukene yaba ari umunyamahanga yaba ari imbata yaba ari uwirabura cyangwa uwe urugwera bose bacunguwe na Kristo abejesha amaraso ye amaze izina ry'umwirabura ryandikwa mu bitabo byo mu ijuru ryegeranye n'izina ry'umuzungu aho umuntu yavukiye umwanya afite mu muryango ubwenegihugu bwe ibara ry'uruhu rwe ntacyo bimara kugira ngo biteshe umuntu agaciro cyangwa bikamuhe c'est le caractère qui compte icyitabwaho ni imico aravuze ngo uruhu rwera n'umushinwa n'umunyafurika iyo bahaye imitima yabo imana bakayumvira yesu arabakunda jésus l'aime quelque soit sa couleur yesu arabakunda uko ibara rye ryose ryaba rimeze nasomye amagambo muri kino gitabo arambabaza aravuga ngo abanyafurika buruhu rwirabura ngo ubungubu reka mwumve aya magambo yavuzwe kuri abanyafurika muri kunyumva kuko mbizi neza ko muri uyu mwanya abari kunyumva benshi ari abanyafurika mwumve uko yavuze resenye ajete eregari chargé de tristesse si menace noire réduit en esclavage des plus pitoyables des tableaux aravuze ngo umukiza wacu afite ijisho ryuzuye agahinda ari kwitegereza abanyafurika b'uruhu rwirabura bagiye badiga imbata maze akabitegereza il désire qu'en travaillant auprès d'eux nous nous souvenions comment ils ont été providentiellement délivré de l'esclavage et de fait qu'une relation commune a été établie entre nous et par la création et la rédemption, ce qui leur donne droit au bienfait de la liberté. Yaravuze ngo ni ukuri dukwiriye gukora kuko yari uruhugwe rwanditse amagambo aravuga ngo itandukaniro ryashyizwe hagati yacu nawe rigomba kuvanwaho ni bene wacu twaremwe kimwe kandi twaracunguwe abanyafurika ariko umuntu yaje asuzugurwa nawe yarageraho nawe akisuzugura abanyafurika dukeneye kongera kwibuka ko dufite imana twacunguwe nk'abandi ntabwo dukwiye kuba bicanyi ngo nibyara abanyafurika tuba abagome ngo nibyara abanyafurika tugire dute ngo nizangije oya yesu yaraducunguye aduhindura ubwoko bumwe kugira ngo duhinde ku bwoko bw'imana rero reka nsoze nsomere ijambo abariho mwumva kandi niho dusoreje amagambo ni menshi cyane ariko mu by'ukuri insika zagatanye imiryango zigomba gusenyuka tukabyaga ubwa kabiri tubyawe n'undi utitabura y'ubutumwa bwiza hano yaranditse ngo ka empêcher se convertir le sang le saint esprit qui fait de lui un enfant de dieu et le prépare à occuper une place parmi les rachetés et les troupes angéliques iyo umuntu amaze kwihana akihana akakira imbaraga y'umwuka wera bimuhindura kuba umwana w'imana maze akagira umugabane mu bacunguwe no mu itsinda ry'abamarayika ahinduka uraganwa na Kristo
abantu bose bo mu muryango wa kimuntu biyeguriye Kristo bakumvira bakiyakira ukuri kwe kandi bakakumvira bahinduka umuryango umwe babinjije baba bize baba bakire cyangwa bakene baba nyamahanga abazungu cyangwa birabura Yesu yabatangiye ikiguzi cy'amaraso iyo bizeye Yesu Kristo abezesha amaraso ye bakitwa ubwoko bwe Imana yacu idufashe muri aya masaha igufashe mwana w'Imana wowe wumvaga iri jambo muri uyu mwanya ijambo ry'Imana ritubwira ngo kubyarwa ubwa kabiri reka imbaraga y'Imana ikiza imbaraga y'Imana ibyara uyemerere muri uyu mwanya kubyare iguhindura umwana w'Imana usangire kamere nayo mu izina rya Yesu amen akamaro kubutunga bw'ubugorozi nivugurura bwaje bukene rwose uwe muri mitima yari yarabye vuga kizimbibiri ya munzu n'indwara akamaro kubutunga bw'ubugorozi nivugurura bwaje bukene rwose nivugururiye rigeze mu mutima nigijyahaja ibyibasi umuntu ubwo imibereho igahindukamisha hashingwa umushinga wo kunezeza abandi